Right, ni Precision TV rero nkuko mubimenyereye nge ndi Desire. Niba warakoze subscribe that means uri umukunzi wacu. Niba utarayikora nanone uri umukunzi wacu ariko kanda aho ngaho kuri subscribe kugira ngo dukomeze tubagezeho ibiganiro. Nkuko mubibona rero kuri screen zanyu cyangwa se aho urimo urebera iki kiganiro. Mfite abatumirwa babiri, abatumirwa ndi kumwe nabo, n'abaturanyi banjye hano muri Texas. Texas ni abantu bakunze kugira ibitekerezo byinshi cyane. Uyu munsi ndi kumwe na Fabien, nkongera nkaba ndi kumwe n'umuvandimwe Kagira neza, baraza kutwibwira, ariko mu ncamake tujye kuganira ku matora, amatora y'abayobozi ba community cyangwa imiryango y'abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, biganjemo cyane cyane abakomoka muri Kivu y'Amajyaruguru. Aba bagabo babiri tujye kuganira, tubabwire mu ncamake cyangwa se nabo uko babyumva ese aya matora tugiye kujyamo cyangwa se amatora turimo twumva bo barayabona gute. Turahera wenda kuri Kagira neza uratangira wenda utwibyire mu ncamake utubwire naho uherereye hanyuma noneho na Fabien araza gukurikiraho. Urakoze cyane. Ya murakoze cyane bwana Desire kuba mufashe kano kanya kugira ngo tuganire ku cyerekeranye n'amatora. Ni byiza cyane kandi biranshimishije. Bityo rero mu rwego rwo kugira ngo tuganire buri wese atuzi njyewe nitwa Safari Kagira neza ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika of course nkaba ntuye muri state ya Texas mu mujyi wa Dallas ikigeretse kuri ibyo nkaba ndi umuyobozi w'Itara Community Group. Itara Community Group turabasuhuje no kuvuga ngo ni hariya muri Dallas hanyuma reka dukurikireho twumve umuvandimwe wacu Fabien. Murakoze cyane Desire kandi ndagushimiye kuba wantekereje ukampamagara kugira tuganire harashije igihe ariko nanjye ku mazina yanjye bwite nitwa Fabien Munyaneza nkaba mbarizwa mu ntara ya Texas mu mujyi wa Houston. Nkabambo mu muryango wa Houston ba urubyiruko bawita Houston Youth Congolese Association. So muri make rero ni iyo myirondoro yanjye turakomeza kuganira. Urakoze cyane Fabien ayoboye cyangwa se ari muri community ya urubyiruko rw'abakongomani bavuga Ikinyarwanda babarizwa ara muri Houston Texas. Nanone Kagira neza nawe atubwiye yuko ayoboye umuryango hariya itara riri muri Dallas. Kanyuma Kagira neza hari amatora arimo avugwa cyangwa se arimo anategurwa yaba twakwita yuko abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bashaka kugira ngo wenda bakore ubuyobozi bufatitse bufite ireme ariko nanone ukibaza uti se Kagira neza turahera ku kintu wenda cyo kuvuga se aya matora kwanza arakenewe nk'umuntu w'umuturage uri hano muri Amerika ni byiza ko aya matora aba. Fabien iki kibazo nawe uraza kugisubiza ariko reka twumve kwanza Kagira neza Kagira ne aya matora urabona kenewe. Ya mu byukuri urakoze cyane bwana Desire aya matora arakenewe cyane kubera ko hari byinshi cyane bikwiye gukemurwa n'ubuyobozi. Rero iyo ubuyobozi budahari hari byinshi bidindira ibitera imbere kubera ko nta bantu babahari bo kubishyira kuri gahunda. Aya matora rero arakenewe mu byukuri. Arakoze cyane Kagira neza ati aya matora kuri njyewe nk'umuturage ndumva rwose aya matora akomeye. Nkwibutse yuko aya ni amatora ku rwego rw'igihugu hahandi mushobora kuvuga muti uyu ni umuyobozi wacu ku rwego rwa Amerika nyuma nanone tukibaza tuti si ubundi wenda ku rwego rw'intara ho baba bazwi. Icyo ni ikintu dushaka kugira ngo nanone muri iki kiganiro uze kuvamo wamaze kumenya uko bihagaze. Fabien wowe urabyumva gute? Murakoze cyane wenda turi inyuma gatoya wavuze ngo ndi umuyobozi wo muri Houston ntago nge ndi umuyobozi umpamagaye nk'umuturage. So icyo nge nashaka kuvuga wenda ndasa nkaho ntandukanye na Kagira neza mu gatoya. Amatora ni byiza ko tugira abayobozi ariko igihe amatora ziyemo ku ruhande rwanjye mbona ko igihe cyabaga kitaragera cyane ko impamvu ivuga gutyo n'abayobozi twari dufite bwa mbere bagiye gusimburwa twaga tutarabamenya
Vango, icyo navuga cya mbere gute turi butore umuyobozi wa kabiri wa mbere taramumenye nge numva ku ruhande rwanjye hakombye kuba hawa kubaho gusansibiriza cyangwa kumenyekanisha ko umuryango hari noneho n'abaturage bagatora bazi ko uwo muryango hari ese turatora ku muryango uhari turatora nde turatora iki tugiye gutora ese n'umuryango ngiye gushyirwaho cyangwa n'uwari uhari uwari uhari niba uhari rero umuyobozi nagaragare noneho dutore tumenye ko tugiye gusimbura umuyobozi wari uhari kuko ndibaza yuko kuzijanisha hano nk'hano muri Houston ndi ushobora gusanga 30% cyangwa 20% ari abantu baba bari bazi ko umuryango wari uhari so rero nge ku ruhande rwanjye ndumva ahubwo twashyigikira komite yari ihari ikabanza ikamenyekanisha umuryango byaba se ivuze ngirana niwe tukamenya ngo irananiwe tugiye gutora tuzi ko umuryango uhari muri make nuvuga ngo hari hari umuryango ufite ubuyobozi nanone abo bayobozi ntabwo babashije kumenyekana cyangwa ngo bagaragaze umuryango n'ibikorwa by'umuryango none hagiye kuba ndi matora aho ukavuga uti byakabaye byiza bamenyekanishije kwanza ko umuryango uhaba kagira neza uyu muryango waruzi kuhari cyangwa wenda n'ikintu wumva koko cyakagombye kubaho ariko utaruzi ko wenda cyari kinahari urakoze cyane buriya niba hari ikintu gitangaje cyane nukubona ibintu bikorwa n'uyu nguru nuramukugiyeho nawe ushobora kuzavaho nk'uwagiyeho mbe ariko mu gitekerezo cyanjye ubundi uyu nguyu witwa ko ari uriho ntabwo wigeze ubaho kubera ko ubundi ikintu kibaho bitewe n'impamvu kiriho rero uyu muryango ujyaho nta bintu wigeze usanga wenda ngube warabikoresheje kugira ngo abaturage bawumenye rero ntabwo abaturage bari kuwumenya kandi nta bintu wigeze usanga niyo mpamvu rero uyu nguyu ugiye kujyaho ushobora kuba ugiye gutangira kuri zero kuko uriya wa mbere nubwo wabayeho ntabwo wigeze umenywa icyari gutuma umenyekana ni ikihe nta kigeze kibaho so rero aba ngaba bagiye gutangira bashobora kuba bagiye gutangira bundi bushyashya bakaba bagiye kubaka ahubwo twakwibaza icyo bagiye kubakiraho ni igiki kuko abari bariho ntacyo bigeze bubakiraho niyo mpamvu batigeze banamenyekana ahubwo abariho uyu abagiye kujyaho ubuyobozi bugiye gutorwa niki buzatangiriraho kugira ngo noneho ubuyobozi ntekereza ko iyo ujya kuyobora umuntu cyangwa se ujya kuyobora abantu hari ibyo uheraho so ibyo uheraho iyo bitabonetse rero ntabwo ba bantu yobora bakumenya kuko n'ubundi ntacyo ubagezaho murakoze Fabien urabyumva gute wowe bo ikintu nashaka wenda nko kuvugaho gatoya umuryango kuvuga ngo icyo uheraho icya mbere iyo batowe ubuyobozi bw'umuryango cyangwa se bw'igihugu nta icyo guheraho n'abaturage ubugiye kuyobora so kuvuga ngo iyo ufite abaturage ibyo guheraho automatically ubu bifite so nuvuga ngo ababanje niba ntabyo bari bafite byo guheraho n'abagiye ubu ngubu ntabyo bafite byo guheraho nta ni babaturage bagiye gusanga bari bayobowe na babandi bo bari bayobowe n'abavuyeho so rero igihari ni iki niba aba bantu bagiye gutangira bundi bushyashya bakavuga ati umuryango nta wari uhari nkuko agereza avuze uwo muryango ntiwabayeho dusipoze ko uwo muryango utari uhari wenda nubwo wari uhari wabayeho ntiwanakora mu buryo wagombaga gukora niyo mpamvu twita kutaruhari ese uyugiyeho ngewe kagirane rekanze wenda nk'urugero rufatika umuryango utorwa twese twari duhari sibyo abatowe bari bahari n'abari kwiyamamaza wenda sinzi ngo umukandida ninde kugeza kuri uyu munota ababiyoboye n'abari kwiyamamaza icyo gihe twese twari duhari ese nizihe ngamba abo bantu batafashe icyo gihe kuko ndibuka kugira ngo Emir atorwe umuntu wese bakoraga yaravugaga ati nge ntago mpari ese hari undi mukandida ushobora kuza afite imbaraga zirutse izo Emir yari afite akabaje gutangira kuri zero nk'iyo Emir yatangiriyeho akabagejeje igihe umuryango atagaragaye kutaruhari izo mbaraga wundi akaba zizanye akabagiye gutangira kuri zero nk'iyo Emir akaba afite ahantu azatugeza
Ya urakoze cyane Fabien kuri icyo kibazo cyiza. Impamvu Emile n'itsinda rye basa naho bafeirinze nuko hari ibyo abaturage babagombaga batabonye. Ubusanzwe ntabwo iyo umuyobozi ayoboye abaturage ntago umuturage ibyo akeneye ku muyobozi iyo atabimubonyeho ntacyo wa muyobozi bakimaze. Rero iyo umuyobozi ajya ku buyobozi ntabwo ajya ku buyobozi ajyanye amafaranga nkuko bivuze amafaranga ava mu baturage. Kandi nanone umuyobozi ntabwo ajya ku buyobozi ajyanye amafaranga akuye mu baturage, ahubwo ajya gufasha kumanejinga ibitekerezo n'imibereho y'aba baturage bitewe n'ibyo abaturage bazanye. So rero aho Emile yatsindiwe nuko abaturage ntacyo bigeze bazana kugira ngo noneho abibajerere cyangwa se abibagengere bibagarukire noneho byabaye mu buryo buri decentralization cyangwa se mu buryo bwagutse. Rero naba ngaba bagiye kujyaho nicyo kintu mbona kigoye cyane kubanza kumenya ngo mbese niko abaturage bazaba batugomba natwe niki tuzaba tubagomba kugira ngo noneho bumva ubuyobozi buriho ko hari akamaro bamariye. Mbere yuko wenda naguciye mu ijambo, mbere yuko dukomeza, ndagira ngo wenda mbanze tubanze twumvikanishe ku muturage uwo ari we wese, waba uri muri Texas, waba uri muri state uko ari 50 na zingahe uko ari 50, twese tumenye ngo ese aya matora for now byibuze arakenewe. Birumvikana ko wenda hari ubuyobozi. Ese ni amatora agiye kubaho atitaye ku buyobozi bwari buhari nk'uko wari ubivuze butagaragaye cyangwa butanamenyekanye? Ese ibyo duse nk'aho ubwo buyobozi butabayeho umuturage yiyumvishe ko agiye gukora ikintu gishyashya cyangwa se ni ikintu twakagombye kuyungurura tukareba nimba koko kuri iyo komite yari iriho nimba hari ubundi buryo byakabaye bikorwamo kugira ngo komeze ikore cyangwa se niba inaniwe ibivuge aya matora ubundi ari mu buhe buryo. Hari amatora aza ari ay'inzibacyuho, hari andi aza aje gushinga ibintu bushyashya, hari andi aza kubera ko manda yarangiye. None ndagira ngo wenda iki kibazo nkibaze cyane cyane Kagira neza, aya matora wowe ku ruhande rwawe ari mu buhe buryo muri ubwo butatu tuvuze? Aya matora ntabwo ashingiye kubyababanje kuko nabayoboye muri manda y'ubushize ntago bahejwe mu kwiyamamaza kuko nta nicyo tubanenga, nta nicyo tubagaya batakoze, ahubwo icyo ikintu kiba kiriho ni ukugira ngo nibura urabona aya matora uburyo ari kuba abantu hari iyindi improvement cyangwa se kuzamuka mu bitekerezo, hari aho abantu bamaze kuva, hari n'ahandi hantu abantu bamaze kugera. So rero ntabwo ari ukuvuga ngo abari abantu bari muri manda y'ubushize ngo wenda hari ibyo birengagije gukora, oya, ahubwo ntabyo bari bafite byo gukora kuko ntabigeze babaha ibyo gukora. So rero n'uyu munsi ariko aho ngaho wakwibaza uti se ni gute umuntu ashobora kuba umuyobozi atazi icyo agiye gukora? Aho ngaho nanone ubivuze muri ubwo buryo Fabien ashobora kugucallenginga akakubwira ati se ni gute wambwira ko umuyobozi yajya atazi icyo agiye gukora? No, umugambi wari ugenderewe ntabwo ari wo wagezweho. Fabien, ubundi byari bimeze bite uko no mu batoye nawe umva ko wari urimo, umugambi wari uriho cyangwa se intego nyamukuru zari ziriho zari izihe? Ese zagezweho? Ese byaba ariyo mpamvu bagiye gutora bushyashya? Bo wenda ikintu navuga aho ngaho Desire aricyo ndi gushaka gutandukanaho gatoya na Kagira neza, ni ukuvuga ngo ntabwo dushobora kuvuga ngo abayobozi bari bariho ngo nta kintu tubabureminga mu gihe inshingano zabo zitakozwe, kuko bajya gutorwa buri muntu wese yavuga umuntu watowe hari yavuze ibyo azakora. Icya mbere cyari mu nshingano zabo ni ukumenyekanisha umuryango hano muri Amerika.
ikindi cyari gihari ni uguhuza abaturage batuye mu masiri hari dufite amakomunote agiye atura muri masiri atandukanye uko batuye bage bagira imiryango ibyo byose byari bimwe mu ntego bagombaga gukora n'ibindi byinshi ntabashe kurondora so mu gihe rero uvuga ngo umuyobozi yagiyeho adafite ibyo gukora yagombaga yarafite inshingano z'ibyo yagombaga gukora ntago dushobora kuvuga ngo ntitwamubreminga iyo batutaba breminga bubwabo ubu ngubu emire nka president w'umuryango aba yarahagurutse akavuga ati mandangira rangiye reka ntoreshe ariko icyo kintu ntago cyakozwe kiri gukorwa n'undi muntu ku ruhande bisobanuye ngo komite iriho hari ibyo yari iriho ubu ngubu hari icyo ibremingwaho yagakwiye nta nubwo yagakwiye no kwemererwa kwiyongera kwiyamamaza kuko bagaragaje intege nkeya mu buyobozi bo ikindi ngewe ariko agataho Fabien uremera ko amatora yaba kuko nicyo tukiye amatora nicyo nari ngiye kuvugaho kuvuga ngo rero nk'umuntu wagize imbaraga zo gustepinga ini akabasha kuorganiza amatora icyo nge namusaba yuko niba amatora nabonye barashize mu gihe cy'amezi nk'atatu heri ubu ngubu habeho igikorwa cyo kusansibiriza abaturage umuturage hatuye hari hose muri Amerika yicare azi yuko amatora azaba ndetse na buri siri ikaba ifite nibura bakeye batanu cyangwa icumi batanu bakaba ari bakeye bahagarariye ya siri ba bantu bakabera intumwa bagenzi babo nibwo bizagaragaza yuko buri muturage wese abiza ariko mu gihe abaturage batari babona intumwa buri mujyi ukaba ufite intumwa batanu cyangwa icumi ayo matora yareka gukorwa kugeza igihe kominote yose yumvishije icyo bagiye gutora ni iki icyo nakubwira cya mbere twagize umuryango bita Kivu Youth United uwo ngubwo wazimye simbizi ubu ngo tugize UCC ibaye nk'izimye mu buryo tutazi iriya tugiye gutorerayo tutayisobanukiye ko n'indi yose yagiye itorwa mu buryo budasobanutse uyu yo tugiye gutora mu buryo tutazi kandi nono abantu bari kuri groupe gusa aribo bawuzi wo uzashikama mu buhe buryo nge ndavuga nti abaturage nibareke tubanze tumenye umuryango ugiyeho nitumara kuwumenya noneho twinjire mu matora uvuga ngo aho ngaho urashimangira ko mu by'ukuri abaturage bataramenya n'umuryango n'icyo batorera icyari cyo ukavuga uti uragira inama wenda n'uwaba arimo atoresha cyangwa ategura aya matora ko byakabaye byiza ababimenyekanishije kuva hasi mu masiri ahantu abantu batuye kugeza ku rwego rwa state kagirane wowe urumva uburyo bwiza aya matora yamenyekana ndetse n'abaturage bakitabira ari ubuhe buryo Fabien atanze uwo murongo ese uremeranya na Fabien cyangwa ari ikintu ushobora nko kumwongerera ya urakoze cyane ngewe hari icyo ndi buse naho mvugaho gatoya kubyerekeranye na team yabanje kubaho mu myaka ibiri ishize yahuye n'imbogamizi ya budget icyo ni cyambere ntekereza ko kimwe cyo Emire ni na timu ye bashobora kuba baragikoze cyo kwandikisha umuryango ahubwo nuko hari wenda bishobora kuba bitarasoba abantu baba batarabimenye kuko ntekereza ko ikindi cyo kuvuga ngo kujya mu ma state ajya kureba amasirizi niba yubatswe ntekereza ko nta budget nimwe umuryango watoye ririya tsinda wigeze ushyiraho ngo wenda Emire azabikoreshe akenshi cyane rero kwebwe dukunda gushyira abantu hariya bameze nk'abantu bahagarariye abandi tukabashora mu kintu ariko nta kindi kintu tubahaye ngo bakoreshe kugira ngo za nshingano zibashe kuzuzwa bityo kubera kwitanga gukeya kutubamo ugasanga inshingano zirapfuye zikatugerekwaho kandi bitari bikwiye kuba muri icyo cyerekezo ngewe rero mbona kuba aba bantu batarujuje inshingano zabo ndetse baratowe kandi bakabishyiramo mu mihigo suko batabishaka kugira ngo byuzure ahubwo hari imbogamizi nyinshi bahuye nazo so rero njye icyo mbona gikwiye kubaho nuko abateguye amatora hari inzira nyinshi byaciyemo kugira ngo babashe kumvikanisha kino kintu hari igihe umuntu ashobora gutorwa agira ngo ibintu biroroshye
ndetse akagaya n'ababanje atekereza ko batagize icyo bakora ariko yajya kugeramo hagati agasanga icyagonze babandi nawe kiramugonze. So abari gutegura amatora rero hakwiye kuba mu bushishozi bukomeye cyane bakibaza bano bantu bagiye kujya bagiye kuyobora umuryango muri United States niki kizabafasha kugira ngo inshingano zabo zizagerweho. Kuko ntabwo niba fata urugero niba reka ndufate niba Fabien ayoboye umuryango wa United States ntabwo azakora mu mushahara we cyangwa se mu mafaranga akorera ngo ajye kuorganiza firi iyo muri New York ngo atange amafaranga ye. Aho ngaho ni ikibazo gikwiye gutekerezwaho n'abantu bari gutegura amatora. Kandi kindi ntekereza ko hakwiye kubaho ikintu kigomba guhuza abaturage bakamenya ko niba hari icyo bagomba ku buyobozi nabo ko hari icyo bakwiye gushyiramo. Aho rero niho hakunda kuba ikibazo cyo kuba abantu batumva ubuyobozi kubera ko ntacyo babukeneraho n'ubuyobozi nabwo akaba ari ntacyo bubakeneraho. Ariko gutorwa kw'abantu ubungubu birakwiye kuko abafeirinze barafeirinze ariko nanone hari ibyo bakoze by'ubwabyo kuba baratowe tukaba turi no kubivuga nacyo ni igikorwa cy'indashyikirwa twabashimira. Murakoze. Hanyuma wenda reka tugaruke cyane ku byakwitonderwa kugira ngo na wa muntu atongera kugwa mu mutego aramutse atowe. Fabien yatanze igitekerezo kijyanye wenda no kubanza kwanza hakabaho amatora mu buryo mu buyobozi bw'ibanze, ubuyobozi bw'ibanze bukohereza abantu muri state nayo ikagenda igatora umuyobozi mukuru ku rwego rw'igihugu. Hanyuma akagira neza we yongereyemo ati twibuke ko na budget ari ikintu nacyo kikunze kugongana. Hanyuma wenda na baza Fabien ikintu kijyanye na budget nacyo uratekereza ko ari ikintu nacyo gishobora kugonga imikorere y'umuyobozi ushobora gutorwa cyangwa abayobozi bashobora gutorwa muri rusange? Desire, iki kintu ni ikintu budget ni ikintu gikomeye cyane cyakunze kugonga imiryango yose niyo mpamvu itagina tera imbere. Ni ukuvuga ngo ari nayo mpamvu njye ndi kwibanda kuvuga ngo duhereye mu masiri bakabanza bakabyumva. Nuvuga ngo niba hano muri Dallas bafite umuryango kuko ngagereza vuze itara community bakaba bicara bakavuga bati birakwiye ko umuryango wo mu rwego rwa Amerika ubaho, ikaba rifite abayobozi bakavuga abayobozi bacu bazagenda kuduhagararira ndetse hakazavamo n'umukandida. Icyo gihe itara community rikemeranya ari nabyo bizava muri bimwe mu migambi y'umuryango uzagerwaho. Kavuga bati itara community rizaribona amadolari 300 ku kwezi, uyu muryango uri Houston angahe ku kwezi, none ya mafaranga agashyirwa hamwe akaba afite ikigega yoherezwamo agahurizwa hamwe. None tukaraba duti niba dufite umuyobozi umuduhagarariye nibura wa muyobozi akaba afite ka prime ke ka buri kwezi kazaje kamugenerwa mu ngendo akora zo kugenda akaba yavuga ati ndaje gusura New York ndaje gusurana ya miryango ikagira imbaraga. Icyo kintu kirakenewe ni nacyo kizatuma imiryango community yacu hano muri Amerika iba successful mu bintu izabikora byose. So aya mafaranga arakenewe aramutse abonetse ariko ahantu bigoreye icyagonze mire ni nacyo kizagonga ugiyeho niki cyanagonze n'uwabanje. Aho kurakoze cyane no kuvuga ngo reka nibutse abadukurikiye ini Precision TV anje ndi Desire ni kumwe n'abatumirwa babiri Fabien kuva Houston Texas Dallas ari umusore akagira neza barimo baratuganiriza ku muryango w'abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda barimo bashaka kwihuza ngo bakore umuryango ukomeye ku rwego rw'igihugu, ubwo ndavuga hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma ndagarutse noneho gatoya tumaze kuvuga ku kintu kijyanye n'amafaranga, uburyo bw'amafaranga burakenewe kugira ngo umuryango uwo ari wo wose ukore. Icyo ni ikintu buri wese yumva kandi yarasobanukirwa. Hanyuma noneho tuzi imikorere amashifti, tuzi imibanire y'aba bakongomani baba hangaha. Ese wenda mu buzima busanzwe usanga ari abantu bakundanye ushobora no guhura rwose n'umurundi cyangwa
nundi mukongomani ndetse nundi umuntu wari wese ashobora kugira bati uriya muryango urakundanira ese ni igiki kibura ko muvuze gukintu cy'amafaranga amafaranga kandi bayabura gute wumva ahantu baba batuye usanga kenshi nimba runaka kagira neza akoze ibirori ugasanga rwose huzuye hakubise huzuye ari ibinyobwa ari amafaranga ugasanga ibintu bimeze neza cyane abakora makwe ugasanga baratwerewe rwose ibihumbi bikaboneka ni igiki gituma ayo mafaranga ataboneka mu kintu cy'umuryango nk'iki gifite agaciro gakomeye wende ndahera kuri kagira neza ya urakoze cyane bwana Desire dufite ibibazo bikomeye cyane muri community yacu twamugaye mu bwonko ubwo gutekereza mu gihe kirambye icyambere dufite w'ikibazo nuko dufite inyanga dufite abantu bafite ubunyangamugayo buke ya ku mafaranga ubunyangamugayo buke ku mafaranga yes kuburyo abantu iyo baguhaye amafaranga ngo yababikire nyuma y'ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri iyo baje kuyabaza ntago aboneka ibyo nkubwira mbifitemo ubunararibonye kubera ko kugeza uyu munota wenda reka mpere nk'iwacu tugeze hagati y'ibihumbi 80 na 100 ntabwo aboneka kuko wayabitse yayakoresheje ibye cyangwa aya of course barayarya okay. Noneho bagaca intege b'abaturage bari bakwiye kubazanira amafaranga noneho bwa bunyangamugayo buke bugatuma abaturage babatakariza icyizere nibyo nanjye kukubwira nk'ubu turi hagati y'ibihumbi 80 na 100 ntabwo ari ibintu byatworoheye uravuga ibihumbi 80 na 100 by'amadolari nk'umuryango wanyu itara ubu ngubu ufite cyane rwose cyane kabisa that's good ariko utekereze ko ibyo bintu tubikoze mu myaka itatu habayemo kwitanga n'ubu ngubu dukora nta wuhembwa ariko ibintu byacu byose biri ku murongo abantu bose bimaze kubinjiramo bimaze kubajyamo byabaye nk'umuco kubera ko abo bashyizeho basanze ari inyangamugayo kandi natwe ubwo bunyangamugayo buduha agaciro mu bo tuyoboye so rero birakwiye ko abantu babanza guhereza umurongo abantu bahungabanye bitewe n'ibyo bagiye bahura nabyo byo kwamburwa amafaranga mu bihe bitandukanye bivuze ngo icyo kintu gikomeye cyane bivuze ngo muri makeya hasabwa kwigishwa kugira ngo umuturage yumve ko amafaranga yagomba kuyarekura amafaranga ye uburyo agengwa mbese agengwa te ayasohotse n'ayahe mbese icyo cyatumye asohoka niki ibyo byose ukabimuhereza muri details hanyuma Fabien iki kintu nawe aho utuye kirahaba bo kagira neza arakoze abisobanuye neza cyane ni ukuvuga ngo ikintu wenda reka mpere ku hasi umuturage kugira ngo arekure amafaranga icya mbere ni uko agomba kuba azi ayambere aho yagiye yakoze iki yabitswe nande so icyo kintu cyo kutizerana muri twebwe nka community ubwacu ntago tukigira ariko icyizere tujye tugitakarizwa bitewe n'ibyabanje wararamutse warabitse amafaranga y'umuntu nabi nk'uko agira neza bivuze icyizere kiratakazwa ku buryo no kugira ngo mugire ikindi kintu mukora kibamo gusaba amafaranga buri muntu wese yatanga afite kwigungumira avuga ati y'amafaranga yanjye aho nyashyize sinzayabona so ukomeje ku kintu cyo gutwerera ubukwe ibirori ibintu byabaye ibyo ngibyo babitwerera kuko arayatanga avuga ati ndarekuye sinanatekereza ariko amafaranga ashyize mu muryango aravuga ati amafaranga ashyize mu muryango ejo n'ejo bundi nzayabona yatagaragarijwe aho ya mafaranga ari rero usanga ejo n'ejo bundi kuba mu muryango bicinege ari nacyo gituma uyu muryango ku rwego rw'igihugu bigorana kugira ngo ukorekte amafaranga kuko kugira ngo duhereze amafaranga umuntu utuye muri New York utamuzi wari muri Texas bijya bigorana cyane ni nayo mpamvu
ubuyobozi bwabaho bwagakwiye kuba bufite ubundi buyobozi muri lokale bikorana bwazajya bwizerwa kugira ngo buhabwe amafaranga none ubwa buyobozi nabwo buyageze ku rwego rw'igihugu byizewe ari intumwa ibagererayo. Reka wenda nkomeze nshimire aba batumirwa bacu ni Fabien na Kagira neza barimo baratanga ibitekerezo byiza cyane bishora kukubaka aho waburi hose. Reka nongere mwibutse ko aya ni amatora yo gutora abayobozi ku rwego rw'igihugu ndavuga hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Hanyuma twari turi ku kintu kijyanye n'amafaranga. Amafaranga ni ikintu gishobora kuzamura ubukungu mu mpande zose. Hanyuma Kagira neza waruvuze yuko ikintu cy'amafaranga ni ngombwa kandi hakabamo kwizerana. Ikindi Fabien akomojeho ntekereza yuko buri wese yagakwiye kugishyira mu gutwi nuko ntabwo prezida ashobora kuyakwaka amafaranga umuturage uri mu mujyi runaka atazi umuturage runaka randomly Fabien kandi hari umuyobozi wa Fabien byagakwiye kuba wenda nkuko ubivuze bifite uburyo bikorwamo ku buryo umuyobozi atazagira aho ahurira n'umuturage ahubwo ubuyobozi bw'ubwabwo bugakorana. Icyo ngicyo tucyumvikaneho reka wenda tuye ku cyanyuma ari nacyo wenda turi buse n'abasubikiraho kuko iki kiganiro kizagaruka. Uretse gato. Yego. Hari icyo ngira ngo mvuge aha ngaha. Yego. Ntago iyo prezida ajya kuyobora abaturage ntabwo ajyana amafaranga. Ahubwo amafaranga yasangayo. Asanga mu baturage. Oya ayasanga mu byo agiye gukora. Okay. Ya, noneho ahubwo aba bantu bari gutegura amatora. Ni iki bateguye kizafasha abo ba kizafasha iyo team. Icyo ni ikibazo cya mbere gikwiye kubazwa bari gutegura amatora. Ushobora kugisubiramo gatoya. Mbese urabona ko iyo umuyobozi ajya kuyobora abantu hari ibyo asanga muri gahunda agiyemo. Ego. Ari nacyo kizagora umuyobozi abayobozi bazayobora iyi manda igiye gukurikiraho. Ahubwo ndi kwibaza aba bantu bari gutegura amatora ni byiza koko. Ndaza gusa naho ngaruka kuri gahunda ya Fabien. Ego. Noneho nibaze ese aba bantu bagiye gutorwa nyuma yo gutorwa ni iki kizabafasha kuzuza inshingano zabo. Ako kantu abantu bari gutegura amatora bakwiye kugatekerezaho. Nimo gushyira umuntu mu kibuga ntumuha umupira kina. Ntekereza ko byamugora. Arakoze cyane Kagira neza yongeyemo ikindi kintu cyiza cyane cyo kumenya ngo niba uri gutegura amatora uzatorwa cyangwa se n'uzaza muri iyo ntebe agomba gusanga byibuze hari ikintu kiriho. Ese wowe uri gutegura amatora ni igiki uri mupanga, ni igiki uri mukora kiri kuva mu baturage cyangwa ahandi hantu. Hanyuma ndagaruka gatoya wenda ku ndagira ngo tuvuge kusubi hanyuma turi busorezeho kuko iki kiganiro cyo kizakomeza kuko ni byiza gusobanurira abaturage kugira ngo basobanukirwe neza. Kiraza kwivanga n'icya mbere kuko ikigenderewe ahangaha ni ukumenya nimba koko ari byiza ko uyu muryango wabaho. Twabonye ko ari ngombwa, twabonye ko amatora ari ngombwa ndetse tubona yuko byaba byiza ahubwo wenda habayeho inzego z'ibanze mbere yuko ubuyobozi bukuru buzaho. Fabien, ni igiki utekereza cyangwa ni iyihe mpamvu wumva ko aya matora wenda yakongerwa nk'igihe kugira ngo amatora yo mu masiri abanza be cyangwa se wenda nkongera nkavuga nti se mu masiri yandi hari amasiri menshi rwose adafite abarwanashyaka bashobora kuba bakumva ko bakora umuryango. Ese abo bo muzabashyira hehe, muzabigenza gute, muzabwirwa n'iki se ko hari imijyi idahagarariwe? Icyo kintu cyo ni giki mwakivugaho. Reka mere kuri Fabien Kagira neza nawe araza soza komsa noneho dusoreze kuri iyi ngingo.
mu byukuri Desire urakoze cyane nkuko twabanje tunabivuga ni byiza yuko amatora yagakwiye kugira abantu bayahagarariye ikintu cya mbere nge nasa n'uwisabira abantu bahagarariye amatora nuko bashobora kwihutira gukorana n'inzego z'ubuyobozi mu masiri hose kugira ngo iyo sensibilisation ibeho mu gihe gisigaye ndetse ikorwe mu buryo hashobora gukorwa n'amanama inshuro nyinshi kugira ngo buri muntu wese amenye ikigiye kuba noneho hagategurwa niba na buri muryango byaba na ngombwa buri muryango ugategura abantu baba batatu babiri bateguwe n'umuryango bakoherezwa mu matora ku buryo nabo bazabazanira ibyavuye mu matora abari abasigaye batabashe kugera ntago ariko bose bazagira ubushobozi bwo kwagera hari abazahagera hano n'abatazahagera abatazahagera bagahabwa raporo y'ibyavuye mu matora bari physical atari kuvuga ngo bazabona raporo y'inyandiko ngo twatoye umuntu runaka ntibanamuzi ariko niba nagiye mpagarariye umuryango wa Houston n'urugero nge nzaza ndi kubabwira ati twatoye Desire ndamuzi na ijwi ryanye narimuhaye kuko ndamuzi ninya kana nkamwe interesa abantu nsanze bakanamwiyumvamo so rero ndumva abantu bari gutegura amatora bakorana n'inzego zose ku buryo buri muturage wese yabazi umuntu ugiye gutorwa cyangwa se akabazi amatora urakoze cyane Fabien kagira neza urabyumva gute wowe nuwe buryo iyi komisiyo yakagombye kuba yakoresha mu kwegera abaturage kugira basobanukirwe neza n'ibyaya matora ya murakoze cyane iyi komisiyo ifite akazi gakomeye cyane kandi katayoroheye ariko mu nzego uko inzego zigenda zitorwa ubusanzwe ntabwo urwego rwo mu masiri rujyaho hatabanje urwo hejuru kuko amabwiriza ubundi harahakwiye kuva rero ntekereza ko nkuko Fabien yabivuze ntabwo inzego zibanze zitora ahubwo zitorwa n'inzego zo ku rwego rwo hejuru nubwo nazo zigaruka zikongera kujya gutora wa muyobozi mukuru so rero ahangaha haracyarimo imbogamizi kuko niba nkatwe dufite manda y'imyaka itatu tukaba twariyubakiye ibyacu ntabwo abantu bazava ikantarange ngo baze kutuvangira ntabwo bibaho ahubwo turasabwa kugira imikoranire myiza noneho aho bitarashoboka bakabafasha kugera kuri ibyo bintu kugira ngo noneho rwa rugendo rwatangiwe rubashe kuzagira umusaruro aha arakoze kagira neza ndetse na Fabien ariko wenda nkagira ni ese ni igiki muzagenderaho mu gutora uwo muyobozi ese ni ibintu biri bifite website ise isaba abaturage bazatora gute ese turi mu gihe cyangwa se mu gihe cya COVID ese uburyo muzatoramo burateganijwe ibyo bintu byo mwahawe umurongo muzatoreraho cyangwa wenda biracyari muri gahunda zo kubitegura reka duhere kuri Fabien urakoze Desire ndibaza hari kugeza kuri uyu munota gahunda y'amatora ntayo ndabona ifatika ariko biracyari muri process ndibaza biri gutegurwa umunsi byashizwe hagaragara wenda hari nibwo bizamenyeshwa buri umwe wese ariko biracyari muri process zo gutegura uburyo bazatora aho gutorera aho barahabonye ariko uburyo bw'amatora azagendamo ntabwo bwashyirwa hagaragara kagira ne hari link waba ufite abaturage bashobora gutoreraho cyane cyane abo muri Dallas ntekereza ko ari ntayo reka wenda nongere nshimire wenda abantu bari gutegura amatora kuko bari gukora ikintu gisa naho gikomeye cyane ariko bakwiye kwibuka ko amatora ni ikintu kiba kiremereye kuko nubundi ni nabo tuzabaza ibizangirika mu gihe kiri imbere bakwiye kubitegurana ubushishozi bakareba ko buri kintu cyose kizaba kibereye abantu mu buryo bw'umwihariko ariko kugeza uyu munsi ntabwo barashyira ahagaragara
uburyo amatora azagenda usibye itariki ndetse naho bizabera nta kindi kirajya ku kirajya hagaragara mu busanzwe biteganyijwe ko ayo matora azaba ryarakabera hehe biteganyijwe ko ayo matwayo matora azaba ku itariki 27 z'ukwezi kwa 11 akazabera muri Tennessee mu mujyi wa Nashville kagira neza arakoze cyane niba utarubizi wenda niba nta gihindutse ushobora kundika ku ruhande iyo tariki ukayandika niba uzitabira koko cyangwa niba nanone ibizahinduka nanone muzaye mukomeza mu bikurikirana no kuri Precision TV tuzakomeza tubazanira abatumirwa batandukanye ariko reka nshimire aba bavandimwe babiri nongera mbasaba Fabien ningutumira ngugira dukomeze aho twari tugeze uzaboneka se kugira dukomerezeho Ezira ngenda hari nkundo muryango. Aha Dallas aho ngaho kagira neza bimeze bituzaboneka. Ya rwose ninzaba mfite akanya nzaboneka kandi ndagushimiye cyane. Urakoze cyane Fabien sinzi niba hari ubutumwa bugufi ushobora guhereza yaba bari gutegura amatora yaba abakandida se yaba abaturage hanyuma nurangiza kagira neza nawe araza gutanga niba hari ikintu wenda yaba yibagiwe muri iki kiganiro tugiranye nawe akigeze ku baturage barimo badukurikira cyane cyane bari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Fabien komerezaho Desirenge nasaba yuko ikintu cy'abiri nasaba abantu bari gutegura amatora kubikomeza kubitegurana ubushishozi kuko ni umurimo udakomeye cyane n'abashimira intambwe bateye yo kugira ngo bakangure umuryango kuko abari bayoboye wabonaga ko harimo akantu ko gusinzira gakeya so umuntu nshimira cyane ni umuntu watanze igitekerezo cy'uko umuryango wakongera gukora hamubwira ko bakomeza gutegurana ubushishozi cyane none mbwira n'abaturage buri umuntu wari we wese wumva ko afite ubushake bwo guteza umuryango imbere yazitabira amatora ndetse akanamenya na gahunda y'umuryango akanamenya n'umuyobozi atoye ntibazamutorere azagerageze yitorere kandi nawe ubwo ndagushimiye wakoze cyane kuntumira Desire urakoze cyane komerezaho kagira neza ya urakoze cyane ndagira ngo wenda ngire ubutumwa bugufi yampereza itsinda riri gutegura amatora bavuze ko abazatora iriya myanya igenewe gutorwa ko ari abayobozi b'ama series kandi ntekereza ko abo bayobozi ntabo bafite uko nta n'urutonde rwabo bafite bishobora kuzabagora rero kubona abo bayobozi kuko nta nabo bafite kuko aramutata nagiyeyo ntacyo wamutwara kuko ntabwo uzi niba ari umuyobozi cyangwa niba atari umuyobozi ikindi ngira ngo nibutse abantu bazatorerwa ku mwanya wo kuyobora abantu nta muntu uyobora abantu ajenjetse oya mu buyobozi hose habamo guharatura iyo uje ujenjetse akenshi cyane ni usanga ibintu byose byapfuye kandi bakirinda baragira ngo iki ukaba umunyakuri aho bikwiriye kandi ukaba umuntu nanone uzi kuvuga mu mbwirwaruhame ukamenya ibyo abaturage bakeneye ndetse ukamenya gutegura iby'igihe kirekire utitaye kuri kanaka cyangwa kuri kanaka ibyo bizatuma tugera ku iterambere rirambye bityo kandi ndagushimiye Desire kuba waduhaye aka kanya kugira ngo tuganire na Precision TV Imana iguhe umugisha murakoze urakoze cyane n'umugisha turawakiriye reka nongere ngushimye wowe wakurikiye Precision TV muri aka kanya nari kumwe n'abagabo babiri hari Fabien kuva Houston Texas hakaba nanone umuvandimwe wacu kagira neza kuva Dallas nsuhuza na buri wese mu bice bitandukanye bigize Amerika wowe uri bukurikirana iki kiganiro nanone nkubwire ngo nizere ko wakoze subscribe wowe na kagira neza Fabien kugira ngo iki kiganiro gikomeze kigere ku baturage bose ndetse nabo bireba nakagaruka hano kuri Precision TV rero ndagushimiye cyane anavuga ngo umugoroba mwiza aho waba uri hose nubwo amasaha wenda yaba atari kumwe Murakoze cyane. Murakoze cyane Desire. Murakoze cyane Fabien. Bye bye. Bye.